Urugo rumeze nk'agahimano. Yiriwe. Tuze kandi ubona wirirwa ubitse amakuru yawe. Iyo mwiriwe se wayijyanye aho wiriwe? Njyanye neza unaniwe bamushuje nawe wanjye. Mwiriwe kirirwa umanitse ku mugozi. Ese kuri kumbwira nabi, ariko muri iyi minsi usigaye warabaye icumu n'abahindutse. Ariko iyo système ninjye uza kuyitaho, wabuze ujya kuruka. Amafose yaruzuye. Hanze nzanine ubundi twicare tuganire. Heyeye, ganira nande wa mbwa y'umugabo we? Ariko muri iyi minsi bisigaye ari ikibazo. Wowe ntabwo mbona muri iyi minsi wahindutse, cyangwa usigaye warabonye abandi, nzabimenye se? Yewe, nyoberwa ikibitera. Impamvu ni iyihe nyamukuru? Impamvu ni iyihe? Ni iyihe? Wese urayobewe, urayobewe. Ntayo nzi nyine. Wowe ikibazo ni kuko niwe ugifite, njye nta kibazo na kimwe mfite, sibyo? Utari ndeba urande base wantwara iki? Wese urumva wantwara iki? Iyo umenya ko- Uraza unduka unduka Nta unduka. rukundo rwa musumba ijisho, ugomba kubimenya. Ii, fata. Wowe. Fata. Umunsi naguhinagiye mu nzu njyewe nibwo uzabyemera. Wagize te? Umunsi naguhinagiye mu nzu. Ariko uri igisazi. Igisazi? Sinakubwiye ngo uri imbwa? Kandi njyewe urasi. N'imbwa isigaye kurusha ubwenge wowe. Njyewe urebye nawe naguhoma neza ugakibyemeza. Kabi kabisa. Nuko nyine wajya Kabi kabi. Musigaye Ugenda unere, umva, habe n'inkondo y'ikijumba we ntazakugemura wa mbwa y'umugabo we. Njyewe se uziyatekereza ko nagusiga hano njye? Umva, uretse wo kugenda ukawuneramo, umva. Ah, ugiye kuyamena, ugiye kuyamena, wawe nawe ntiwabikora. We ntago nagira nti. Ntabwo wayamenaho. Ariko yose ubundi reka nkubaze. Mbaza simbaza. Sibyo, aho uvuye nta toilette yari ihari? Ese tuba Nta mafose yari ahari? Niba nta byari bihari, shogoshera ugemuye hano, ugenda uruka ibyo byose uri kuza kundukaho. Nurangiza kubiruka ugaruke hano. Nta n'isoni uraza wirirwa ubunza utugambo gusa tw'inyuma gusa, wirirwa ubunga mu tubari ukagira ngo harimo utwo se yagiye yubaka. Ese ko mugiye mba nanywera nkanywera ayanjye, uragira ngo ngiye kunywera ay'iwanyu cyangwa? I Mba nanywera ayanjye, simba nanywera ay'iwanyu. Wanywereye ayawe? Eh. Mbese nuko ayo ukorera uyajyana mu kazi, no kubaka urugo rwawe byarakunaniye. Ese icyo wabuze ni iki? He. Nibona nahaho uzajya ugenda wihahire cyangwa ujye kurya iwanyu. Urumva? Uzagende. Sanga marigarita mundi se mwirirwa musangira buriya buyoga? Ibyo ni ibiki? Se mwirirwa musangira buriya buyogara? Abirya mu Mu isosi ya voka. Iwanyu, urumva? Mu isosi ya Uzajyana voka. iwanyu. Umva, izo Yewe, ntoki uzirebe undi muntu ujya kuzitunga utari njyewe Sandara. Ntukajye uhinira nyine, Urumva? urumva? Wivunika wirirwa umbwira ngo iwacu, iwacu, iwacu. Se wumvishije yuko nararyamaga nkarya nkagubwa neza, uretse wowe waje unteretesha ibyo utagira wa mbwa we. Uzongera kunyita imbwa guhera iyi saha, nzahita nkwemeza kugira ngo uzamenye ko nari kimwe. Imbwa gusa se? Ahubwo ko usigaje kujya urara Yewe. nawe mu bihuru ko kareba nk'uruja. Nawe nahita nkwereka, urumva, ujye ukina n'abandi. Ariko jya ureba neza. Nahita nkurya urushyi kandi ntukajya unyuraho, urumva? Mbere yo gutekereza kunkubita, niba wumva muri wowe, muri mind yawe wakubita nyoko. Ah, Blaze, Blaze, nigga yanjye. Zete. What's up, bro? Zete, bro. Ah, ndananiwe, man. Urananiwe? Wiriwe ute se? Iriwe neza. Ah, Nawe? ubona urimo urareba udufoto nyine tu. Wanyereka hose, man. Wapi kabisa, nasanzwe. Katurebe se, man. Eh? Sandra? Sandra. Kuva ryari? Kuva kera cyane kabisa. Kuva kera cyane kabisa. Eh, eh, eh. Mwana yangwaje umutima ndaza amajoro. Eh? Wereke neza, ntabwo warebye se, bro? Man, ntabwo ibi nabyumva, man. Kuva ryari Sandra? Kuva ryari Sandra? Sandra muri Eliya, jya utuza. Ah, Ariko ah, bro. no, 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 kuva ryari Sandra muri Jya phone utuza. yawe? Sandra ni chérie wanjye, man. Ah ah, Sandra ndamukunda, man. Umukunda gute? Umukunda nkande? Ase bro, abakobwa bose ufite ntabwo bakunyuze? Abakobwa bose asi wehu Abakobwa abana beza nk'aba bamara ni abacu, si wowe ufite iki, man? Wowe- man, njye ndarenze. Sandra, ku mwana wanjye Sandra ndarimbura we. Umva bro, ufite iki? Nta kantu ufite, man, njye. Wese ufite iki, man? Bro, umva. Ese Eliya, Sandra, ndakubaza. umva, kuri Sandra ibyo mfite byose nashyira hasi. Umva bro, njyawe ifaranga ndi naryo, abana beza nk'abo ngabo, urumva, abana beza nka Sandra. Ni abacu twebwe abakire. Utwo dufaranga ni dukeya abacu kuri twebwe njyewe, abakire, man. Ubuse Two ni dukeya. Ah, ntabwo ngewe umbwira ngo ukunda Oya. Sandra, turabana, urabizi ko usanzwe mukunda. None uzanye utwo Gute? dufaranga ngo Gute? na Kuva umwange ryari? Kuva ryari? Aya, two ni Oya bro, dukeya. ikintu ushaka, Ushaka iki? si iyi foto Twanatandukana. muri telefone. Ah, ibyo gute? Ah, si iyo foto muri telefone, bro. Oya, byashoboka, wa Umva, kigabo. twumvikane, tworoherane, si turi inshuti? Ufite ikihe kibazo Si ubundi turi muri inshuti? wowe? Turi inshuti, turasanga tugira gute, ariko ku mwana wanjye Sandra, mon cher ami, Oya, ntabwo byashoboka, ubushuti bro. bwajya hasi, ibindi bika siba Waje oya. wamwisanga. Oya, umva, oya, ariko Ntabwo urayisiba. byashoboka, bro. Oya, urayisiba byanze bikunze. Oya, urayisiba ye. Hey, urambuzaho induru, mbuzaho induru ebyiri. Siko mbona umuhungu ukaba ujya hanze, wowe bimeze bite we? Ko mbona umuhunga bimeze bite kuza hanze? Ndahagusanga naho ye. Jya ucisha make, icara tuganire, niba ubyemera, niba utabyemera. Ntabyo ushaka se? Ahubwo reka nicare nkubone Ahubwo wacibutse iruhande. Ahubwo kamutanga usanga igihe nagezeyo, sibyo? Ko nakicara Hasi niba wumva utabishaka, niba wumva utabishaka. Inzira ngiyo, umuharuro inzira ntabwo igeze usibamo. Kumva ubu n'ikibazo uba ufite ni ikihe muri wowe? Shaka unsobanurire, tuganire nk'abantu bashakanye, nk'abantu babana mu nzu. Ko mbona umfata nk'umuntu wo hanze. Njye ndimo ndakubaza igituma uje kwicara hanze, nta kindi nkubaza. Eh? Nimba niyo naba nambana n'imbwa nkamenya ko ari imbwa. Ubu se ubonamo ko ku buryo unyita imbwa? Eh? Nicyo kintu wabuze. Hari umurizo mbonana? Hari ubwoya umbonaho? Yewe, nicyo kintu usa nkaho wabuze, Mana yanjye, urushako ruragwira da. Ah, ibyo bintu ntabwo ari byo kuvuga ngo ndi imbwa, ngo ibiki. Siko njye mba ntagututse nkacisha makeya. Se ubundi niba umugore ansuzugura ngo ndi imbwa, ubwo uri kumubona ntabwo agaciro gute? Nta na kimwe mba ntakoze ngewe. Gerageza uburyo ki nshoboye. None urajya bigenda ute? Eh? Eh. Yego. Yego. Ese ibyo ni ibyo uri kumva ndi kugusuhuza? So wamushubije nabwo ko ari intoki. Waziteretse wowe uzikeneye. Ariko mu bigaragara byo ndabona nawe usuzugura. Ni ukuvuga amafaranga ntabwo ukibuka guhaha. Ntabwo aguhahira se? Ibitenge. Ko ndeba se umeze neza, ngenda ndabona umeze neza. Ni ukuvuga ngo ibitenge ubigurira uyu? Ahubwo ntunyurwa. Uyu? Ntabwo unyurwa. Usigaye ufite indaya Mujye z'abakecuru. mwihangana, chéri. Banza wisengere nawe. Reka mwicare mbanze tuganire. Mva. Se garuka hano nyine. Jya kwegera indaya yawe, nta Se n'isoni. ushaka no kurwana. Indaya yawe. Ubwo rero Wajya wubaha wari abantu. wihamagaye ngo muze mumfatanye. None Wabantumye mumubwire ko ntahari. Ihangane, ni ukuri mugihe kubaka urugo ntabwo ari ugusuzugura, ihangane. Nawe unyigisha se kubaka urugo? Iya, sinkuruta. Ni wowe unyigisha. Ndakuruta ariko. Nyine niyo mpamvu uje kurwubaka Ni se? ukuri, ihangane. Niyo mpamvu uje kubaka uru rugo ngo uranduta? Ntabwo urugo rwubaka no gushira isoni, kubaka ntabwo Undi aka wakubaka gakecuru karumva. Eh, ubu ntabwo Igihe abantu wakoreye bubaka- uburaya ntabwo ubuhaga, ugeze nawe kuza kubikorera iwanjye. Njye ntabwo ndi indaya. Aho injira, injira, harashashe. Ntabwo ndi indaya, njya Hahora kubagira hashashe. inama. Injira, harashashe, injira. Uyu ni umwana wanjye, nawe uri umwana wanjye. Harashashe, injira. Ntabwo nje kwinjira, nje kubagira inama. Ko wazibye? Manze nkabagira inama, ariko urasuzugura umugabo, ntumwubaha. Kandi we ntavuga, ahubwo ijwi ryawe niryo ryumvikana. Mbare kabiri wapfiriya nze nkwereke. Umuntu ufite agasuzuguro nka kayakubaha gute? Witonde, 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 aho bitazakora ko wowe niyo umuntu aje kukugira inama wakumvise ibyo akubwira yamena aho kugira ngo yamuhene kuri uyu, ntabwo wabikora. Uri kumva? Jya utuza, jya utuza, jya utuza, jya umenya ko nta ntuza kumva, tuza. Reka, nta n'isi. Isha make witera abana amazi. Mushaka mu kwezi. Umuntu w'umugabo wiwe Si umuntu uri ngo ndebera. aba arimo mugomba kuba we mwiza. Ndebera rwose, ibyo nitunge, ndebera, ndebera, iyi ni ishoka niza niyo kuzanyasa ubundi, ndabizi njye. Aba ari gusubizayo. Ubwo rero ngo n'ivumbi mbura umuntu. Kuba uri umuriro gutyo ntiwakubaka. Yesu Kirisito! Sandra, wowe wowe Sandra, oh my God, we Sandra, wowe, iminsi myinshi, oh my God. Mana we! Pe. Twarangije kwiga. Inkuru ndayihera he? Uribuka cya gihe suzi ko twakoze examen national, twarangije kwiga, ngira amahirwe mbona buruse, ntangira kwiga mu mahanga. Ubona buruse? Cyane. Ubundi hari Rwose. ikintu ntazi mu Oh, erega Imana yavuze ngo urarya, urarya. Wowe? Njyewe Elias, njyewe Sandra, wowe urukundo rwanjye ndongeye ndarubonye. Ye baba we, bana we, byiza cyane, ndishimye pe. So rero maze amezi 2 ngeze mu Rwanda. Amezi 2? Yeah, maze Wari waragiye? Nari naragiye kwiga. So gusa nubwo nigaga, ariko muri mind yanjye Sandra, Sandra. Nturi kumbeshya? Ah, ntabwo nkubeshya. Tibuka maze no ku ishuri, uribuka ntabwo naryaga ntakubonye, urabyibuka, ndabizi, ndabyibuka, urabizi. Ndabizi. Yego, ntabwo naryaga ntakubonye. So even nubwo nigaga mu mahanga hari beza, ariko ntabwo hari beza bakundutira. N'abazungu? Nta bazungu bandutira Sandra, wapi, nta bazungu bandutira Sandra. Mbese umaze amezi 2? Maze amezi 2 nagushakishaga biri sérieux, nagushaki na nimero yawe ntayo nagiraga. Ahubwo se ufite telefone? Telefone yanjye barayibye. Barayibye? Oh, sorry, sorry, sorry. Base nta n'ahantu umuntu yaguhamagarira se nibura? Nyine ubu mfite agatelefone, rero mba nagize n'isoni zo kukagendana, sibyo? Biragaragara ugiye guhaha, ugiye guhaha, biragaragara. Basi ugira nimero ya telefone ariko?